Byashimangiwemo imisumari. Yesu sinzabura ubwenge ngo nkuveho nkurikira imari. Abo wagiriye neza ibyo bakwituye narabibonye. Yesu njye nzaziba icyuho kuko nzi neza imirimo yawe. Nzakuma kw'ibyo birenge byashimangiwemo imisumari. Yesu sinzabura ubwenge ngo nkuveho nkurikira imari. Abo wagiriye neza ibyo bakwituye narabibonye. Yesu njye nzaziba icyuho kuko nzi neza imirimo yawe. Yesu sinzakumenyera ukora uko ushaka mu gihe ushaka, kandi icyubahiro cyawe kizahoraho mu bagushaka. Abatakuvuga neza babonye ifeza baradamarara, kandi iyo uje kubahombya mbona nta kintu basigarana. Yesu we ubuzima bwose ndabuguhaye, Data we ubwiyoborere mu nzira zawe. Yesu we ubuzima bwose ndabuguhaye, Data we ubwiyoborere mu nzira zawe. Nzakuma kw'ibyo birenge byashimangiwemo imisumari. Yesu sinzabura ubwenge ngo nkuveho nkurikira imari. Abo wagiriye neza ibyo bakwituye narabibonye. Yesu njye nzaziba icyuho kuko nzi neza imirimo yawe. Nzakuma kw'ibyo birenge byashimangiwemo imisumari. Yesu sinzabura ubwenge ngo nkuveho nkurikira imari. Abo wagiriye neza ibyo bakwituye narabibonye. Yesu njye nzaziba icyuho kuko nzi neza imirimo yawe. Ibaze umpaye etaje nkakoreramo ibitanejeje, ukajya unama mesaje ngo nahindutse byamba natanje. Wamara kunanirwa ukanshyira hasi nkata agaciro, bamwe banyubaga aho nacaga bagira ikimwaro. Yesu we uzankorera ibyo ufitemo inyungu, naho ubutunzi ukunyibagiza sinzabubone. Data we kwamamara mu isi ntacyo bimaze, kuko nasanze bimeze nk'umuyaga utumuka. Nzakuma kw'ibyo birenge byashimangiwemo imisumari. Yesu sinzabura ubwenge ngo nkuveho nkurikira imari. Abo wagiriye neza ibyo bakwituye narabibonye. Yesu njye nzaziba icyuho kuko nzi neza imirimo yawe. Nzakuma kw'ibyo birenge byashimangiwemo imisumari. Yesu sinzabura ubwenge ngo nkuveho nkurikira imari. Abo wagiriye neza ibyo bakwituye narabibonye. Yesu njye nzaziba icyuho kuko nzi neza imirimo yawe. Ibyo birenge byashimangiwemo imisumari.